Nongeye kubaha ikaze rero bakunzi ba Nyampinga TV, bakunzi b'isomo ryacu. Reka nongere mbahe ikaze mu kiganiro cyacu. Ndabwo ndabizi noneho ubwo dutangiriye ahangaha, dutangiriye muri iyi program cyangwa se muri software ya iyi na Adobe Premiere, Adobe Premiere Pro cyangwa se wayita kose CSS 19 igira amaversiyo agiye atandukanye. Naga ariyo rero tugiye kwiga uyu munsi. Nari ndimo nyikoresha ubwo dutangiye isomo hari byo ndimo editinga. Reka mbikuremo twitangirire. Ibi byose tuzabigeraho ni masomo agiye atandukanye, tuzagenda turushaho kureba n'amaprogramu agiye atandukanye, tuzagenda tubireba ku buryo bugiye butandukanye kandi tuziga byinshi kandi bishoboka. Mupfa kuba mukomeje kunyereka ko muri kumwe nanjye, mupfa kuba mukomeje kunyereka ko mufite umuhate wo kumenya ikoranabuhanga, mupfa kunyereka ko rwose muri abantu bandi hafi muri amasomo kandi mufite ubushake bwo kwiga. Ntacyo byamara ntabigishije, ndabibika bimarira iki ko ngomba kubaha amasomo namwe mukagira ubumenyi, mukagira icyo mwigezaho, mukagiraho muva naho mugera mu buryo bw'ikoranabuhanga. Nta muntu umenya byose, nangira ibindi muzanyigisha, nangira ibindi nkeneye kumenya. Rero ni byiza dufashanye muri ubu buzima, dushyigikirane, dusupportingane kugira ngo tubashe kugira aho tuvana ndetse naho tubasha kugerana, tukomeze kubaka sosiyete nyarwanda. Niba ugifite ubumenyi ukabumva ko ugomba kuguma mu mutwe wawe gusa, ubwo menya ngo ubwawe watangiye igihombo. Ntako bisa gufasha kuko nawe ugikeneye ubufasha kandi nta muntu wigira, ntago bibaho. Isomo ryacu uyu munsi tugiye kurisoreza, tugiye gusoza ikijyanye no kureba uko bashyira ibintu kuri removable cyangwa se kuri hard disk cyangwa se kuri flash disk, kuri memory card ndetse n'iyindi devices yose ushobora kubashyira kuri mudasobwa yawe. Uri uyu munsi tugiye kuri soza, tutangire n'irindi rishya. Ndizera ko iri rwose turikoze ama episode angahe yose, ariko mwarisobanukiwe. Icyo mba nifuza nagaru ko twihuta ngo mbereke ibintu twihuta, mbahubwo mba nyine tutware ibintu ku murongo, umenye mudasobwa ku buryo bugiye ku murongo, naho wayisanga iri, uko wasanga imeze kose cyangwa aho wayisanga, ube washobora kuyikoresha ugira ibyo ukoraho nawe. Ariko nkwigishije uhubagurika cyangwa se nihuta nanjye, ntabwo ushobora gupfa kubimenya. Mujye mwihangana njya nenda kuri episode abo kujya murushaho gusobanukirwa, kandi uburyo mukeneye kwigamo abari bwo mujya munsobanurira. Araho ntinda, araho bitameze neza, mujye mwandika muri comment mumbwire. Ariko uyu munsi nakubaza ati byibura ni iyihe ntego ufite mu kuba ukeneye kumenya mudasobwa, kubera iki ushaka kumenya ikoranabuhanga, ese muri wowe ni iyihe ntego ufite yo kubamenya mudasobwa? Icyo cyane muri comment ukinsubize, ibimbwire rwose. Twikomereze isomo ryacu rero. Twabonye ubwashize muri episode ya 10 ibijyanye no kubashyira ibintu kuri mudasobwa, tureba nuko bivaho. Twarebye kuri cat, tureba copy, tureba send, tugiye kureba ubundi buryo nanone ari nabwo turamera nkaho dusorejeho bino bintu byo kohereza ibintu kuri flash cyangwa se kuri ku kindi kintu cyose wahise kuri mudasobwa yawe. Hagataho ya foto byarangiye, igiye buriya narayohereje, narayikatinze, ntibagirwa naho nyikatinze nyishyira naho ndayisiba, ariko ntacyo numva mfite ahandi hantu nyifite, ntacyo bitwaye, yo nago nyibura. Reka dukoreshe ibindi. Dukoreshe ya video twakomeje dukoresha, ngiyi hano irahari. Okay, noneho uburyo bundi tugiye gukoresha ni ukuba wateguye hahantu ugiye gushyira ahantu ushobora kuba wateguye ugiye gushyira ya video yawe ugiye koherezaho, cyangwa se n'ibisanzwe urabona dufite ya removable yacu, ngiyi hano, ngiyi. Noneho ngeze kuri ya video ngiyi, urabona ko bimeze nk'aho biteganye cyane, biregeranye, biri hafi. Ndaza nyifate nkande kuri light, ni uburyo bwo kwimura ikintu nanone ugikuramo ugishyira ahandi, aho ugikuye kigasigaraho, aho ukijyanye naho kandi kikaba gihari. Reka turebe. Turakanda ibumoso bwacu. Niba ufite suri kanda ibumoso bwawe, noneho nurangiza suri uyi moving ukore move, uyi movingishe nyine uyijyana cyasira, uyi movingishe uyitware cyangwa uyigendeshe, ugifashe hahandi, ugifashe ibumoso bwawe. Urakanda ugumisheho kuri ya buto ya lift yawe, lift click fata ugumisheho. Noneho nurangiza umuvinge suri yawe. Ubwo niba ufite desktop uramuvingisha suri yawe, niba ari kuri laptop
uranyuza urutoki mu hagati uragenda unyereza urutoki mu hagati maho ngo muri suri uragenda urunyereza urutambi utambikishe urushaka wamanuka wazamuka bakujyanye ukageza kakantu wateruye aho ugomba ugashyira urabona ko bita bakwandikiraho ngo ni copy removable disk nyine bite copy aho ugiye kuba wayishyira bitewe urabona aho ugejeje bita bakubwira copy to CDM copy to graduation bitewe naho ugiye kuba wayishyira niko kwandikira niba ari kwiro ko disk niyo bakwandikira copy to gutyo bitewe n'ahantu ugiye kuba wayishyira rero twe tugiye kwishyira hano kuri removable yacu impamvu hariho copy to removable ubwo ni nyihageza ndarekura ndahita ndekura hahandi aho mbanze kurekura kuko ahandi ho nubundi bari kunyeganyeza ntuza suri yawe uko wanyeganyeza utubona ukanyeganyega mu gihe cyose ugifashe ku ibumoso bwawe ntuharekura karajyaho udashaka nuharekura ntibiri bukunde hafata wagumishe noneho suri yinyeganyeze wo kubishaka nta kibazo rwose ukajyane aho akajyana hose karagenda akajya upfa kuba cyafashe utaharekuye wagumishijeho noneho nukageza ushaka kukajya urarekura hahandi buryo bwacu hari urabona ko ndaharekuye isitangira process yo kuba yakopiya kari kwikopiya kava hamwe nari nkakuye kajya hahandi ubu ni uburyo buri shortcut bworoshye cyangwa se bwihuta ariko nanone bukaba navuga kuba butizewe cyane ubwiza ari kuri ukora copy and paste cyangwa se ugakoresha iriya send to ariko ubu buryo bwo nabwo burakora iyo urimo wihuta burakora nabwo ntacyo butwaye kubora wabibonye ko bari copy urabibona ko bita kugira ngo desktop from desktop gaturutse kuri desktop to removable gaturutse kuri desktop kajya kuri removable kari kuva kuri desktop kajya kuri mu mwari kadi yacu aha bakwereka amasegonda agasigaje ngo kagereyo aha bakwereka nubundi gasigaje kangahe kujana ngo karangire aha bakwereka umuvuduko kari kugenderaho cyangwa se bitewe n'imbaraga zikiri kukohereza cyangwa se naho kari kujya ibyo ni ibintu byumvikana ukeneye kugahagarika ukanda hano urabibona ukeneye kugahagarika uraza hano kari karimo kagenda urabona ko nkoze pause ndagapozinze nago hano nkabujije hano ndagahagaritse kabe karetse kujyaho ariko nago nkabujije kujyaho nshaka kugakura nakanda kuri kano gasaraba ubwo nibwo naba nkakuyeho naba nkansarinze iyi process yari yatangiye kuba yakohereza ubwo bikaba birahagaze bigaragara katagiyeho niho hahandi ushobora kubajya gufatisha nka filime ugasanga wenda rimwe na rimwe bacomoyeho zitarangiye niba agiye gucomoraho wenda nka flash wagiye gushyiraho iyindi agacomora atabanje gukora iyi pause niko kamaro kayo ntabe yakoze iyi pause ubu nkuyemo yari removable yacu urugero nkuyemo yari removable yacu murabibona ko nyikuye hiragiye yari removable yacu ya muri kadi yacu nyikuye hiragiye kandi hari ibintu narimo noherezaho nakuraga kuri flash nakuraga nako kuri computer mbijyana kuri ya mwari kadi yacu noneho mbikuyeho kuba mbikuyeho rero ubu nyigaruyeho ninyigaruraho nabwo nkakora hano nkakora nkabikora muri pause birakomerezaho nta kibazo bijyeho ariko nibeshye simbe nakoze pause nkayikuraho byaye birimo kujyaho bya bintu nago bijyaho niyo bijyaho igice ugasanga birangiye niyo hantu ujya gufatisha nka filime ku runaka ku mudige ugasanga wenda acumuyeho flash wari wamuhaye ayicumuyeho bitarangiye nibwo uzagenda ibintu n'ubyo playing usanga ari filime ziri kujyaho ariko uzira zikina ukabona zirangiremo hagati ntizirangiye kandi zakabaye zirangira nuko biba byagenze cyo gasanga hari ibintu bitagiye kandi wabonaga ko ari kubishyira nuko biba byagenze aba yagikuyeho atabanje gufata iyi pause okay reka tuyisubizeho rero tukomeze murabona ko igarutseho kubigarutseho rero urabona ko ibintu byacu ntibirajyaho urabona ko kari kukwe twereka ko kariho ubureba ko kariho ariko ntago mukuri kose ugaprenze ntago karangira kuko urabona ko ntago kaba karangiye twabonye ko gafite megabyte 720 772 none akamaje kujyaho kabye bigeze kuri 95 iyi gatanu yindi buraho urabona ko megabyte simaje aka kamaje kujyaho gafite megabyte 747 kandi kaka gafite megabyte 772 icyo kintu cyo cyitako muracyumva ubu noneho reka dukore pause tuga pause ngo karangire urabona ko noneho dukoze pause karongiye kabaye nkagatangira kugira ngo kabone kujyaho neza ku buryo bwuzuye kuko ngaruyeho ya device
ibyo kintu sinzi niba mucyumvishije rero mbashimira ciao ciao tugaruke n'isomo.